Abo bana, Stella, nakumvise cyane. Abo bana nta kintu nyivugana nabo rwose ku bijyanye no gushyogoranya no guterana amagambo. Bajye baza bavuga ibyo bashaka. Umva, reka ntangire itangazo kuri live ya TikTok. Umunyamakuru wese mu Rwanda, umunyamakuru wese, umubloga, umuki, umuntu wese wumva ushaka kumvuga nabi, azajya abikora, nta ribi, kuko kumvuga nabi kwanyu cyangwa kwabo niho imigisha yanjye ituruka. Nta kibazo rwose, kubera ko ngewe umutima wanjye ndawuzi, uwo ndiwe ndamuzi, ubuzima mbayeho nta muntu n'umwe ubuzi uretse ngira ngo abantu turi kumwe. Abandi bose baba barebera inyuma gutyo. Uwo mujene yirirwa anyandikira, yirirwa ampamagara, ariko iyo ageze kuri social media amvuga nabi. Ariko ngewe rwose ntabwo nyishaka kongera kwintervena mu bintu byo gutukana no ku. Ngewe narakijijwe. Hanyuma abantu mwese, uyu muntu.